pere yitsinze abantu benshi barishima wasi icyo cyumvikane nico rero abakinnyi bayo bakuye kumenya umutoza hari ingingo bitavuze ngo namwemeye icyo nahingiye kukubaza karekareka ntunyobye bose umuntu nasabine aya bine ende turakata ariko ndakubwiye ntabwo wenda ndi busuzugure wini ya Rayon ariko namusanze uca uti nabwo ari imeze neza abonye abasore bayo b'imbere bakina neza ba Peter Breval bafite n'undi mukinnyi w'umurundi muremure nuza numvise bamwita Yasser Arafat bangayanje meze senga Yasser Arafat wandi twumvagara nabonye yirukanka cyane yarateye ubwoba ariko abandi bakinnyi beshi ari n'undi mukinnyi wabo yambara gatandatu yitwa Patrick ni jinam numuhanga cyane nabo arawuzi kabisa ariko abandi bakinnyi Pascal bamusanze pe ireyiti ko manga mu gatuza njandi kwifatanya n'abareho mu byishimo ariko ni mwikomange mu gatuza ngo ikipe yagarutse ndekwe Felix wabonye igice cya mbere kuna kimye nabe nubwo icya kabiri yivuguruye mucho Didier Junior uyu munsi sinzi ukuntu byabimeze imipira yarengaga myinshi ku Rwanda kandi juro ahubwo byari sawa ariko amanota 3 n'uburyohe congratulations rero bareyo mwese aho muri abacuruzi bimuhanga mucuruze ikipe iraharira abaye harukuntu umutoza nyine nkuko nkarengengwe igitutu gishobora kumujyaho akaba yagaruka mu bihe ariko jyewe nemera ko kuri Rayon ni nacyo kintu wasiri nakubwiraga wabonye uriya mwana wakiraga hagati mu kibuga yitwa Namukire Roger namubonye kuva kuri match ya nyuma rero umukinnyi wese wambara umwambaro wa Rayon aba ari umukinnyi ugomba kuba hatari EPR ikitsindisha amakipe suko ari abakinnyi bibitangaza nuko umuntu yumva agaciro ko kwambara umwambaro wa PR nicyo rero nigeze mwemera ngo Rayon yahuye n'ibibazo by'imvune na kipe itavunikisha niba bamwe byanze zana abandi ko hari ingingo ari marento duzura mwana kane mugire umupira tera wawubonye hey ngenda Imana Eric bavugaga muri faza arengwa sa n'uwasubiye inyuma uramubona uko yarameze meze neza cyane ko yagurukaga kamara ese n'usindemera ari kiriya murera ni kubita match ya mukura ndagufa naragufanye ariko mbabarire atatakenewe kwa Rayon wasiri cyura cyumva ndacyumva ndamanuka ihuye nambaye ubu bururu nambaye ewan kuri kubusoma Faust ndamanuka nambaye imure ikipe itanga ibyishimo reka nkubwize ukuri hari uburyo nari narakariye uwo bitatwa mugenzi aravuga ubururu akamano narakariye hari ingingo ariko ikipe ibonye atatu ibiyabonye pe ikipe yabonye iyibonye atatu abantu babanze they have to be proud of those 3 points mupira amagura atatu abaremere hari giye kura muri situation mbi cyangwa se ikipe igenda itsinda bigoranye ariko ikajya kuri ritime hari ingingo niyongere kubivanga wabona bo yabakinishije uyu munsi ejo ari bubadirisha kazana abandi mukuru yakubiswe na peri Rayon narwitwazo na mukuru igomba gukubita jya kuri aperi ukubite jya kuri kiyovu ukubite za gasoje uti kure Rayon wasiri karame banze suhuza ba Rayon hano cyane nta kibazo epi match kutoka gikundiro forever bimeze biti none sawa cyane mutongolo bintu bimeze biti bintu ni sawa cyane matiche aragira ati abareyo bakanda kanyenyeri kuri 172 ubwo ni urwego 172 na kanyenyeri 172 urwego yego maze ba heprima bakinye iyi ngiyi irakenewe barayo niba unavuga ngo ikipe niri kwitwara neza yaravunikishije si gyubi nibi wowe yishyigikire yibinyuma tanga prime ejo turebe ko match itaha izayitsinda aha hanyuma abandi barimo witwe Eric nawe ni umureyo Eric Fidel umureyo ndabona ari abareyo benshi kabisa barimo baradutera kamo bati ikipe iduhaye raha bitego bine yegani ni gace tunabivuga hano mu Rwanda makipe atsinda ibitego bine muri championnat Nyarugenge kumva ngo ikipe atsinze bine bine ni byinshi noneho Rayon Sport icyo nyishimiye ni reaction
Musanze yarayisuzuguye iyitsinda na mutoza iyitsindisha president w'umu bo muri gare hariya vice president ntagari president vice president wo muri gare hariya rwose atsinda Rayon Sports ikomanga mu gatuza ni nayo mpamvu nababaye mbona Rayon yishyuwe igitego na Musanze pundi ari amakipe tsindwa na aperi tsindwa na Kiyovu ariko nayo makipe mata ku kubite nubwo najigikiye kore itsindwa n'izi zaperi ntibibaho sitsinze inshuro nyinshi mu Bufaransa Olympique de Marseille ya Matici igigira gutya kikamati gatsinda PSG urumva muri Espagne Barca niyo yafitika bura budget ntabwo rero itsinda imyaka yose nayigira gutya kayifata ku gakani gakubita ariko Rayon imbere ya Peri yabaye umwana ni herere kuri izi fomu za Musanze ikekagure mukura ikekagure sikyovu zakurikira yego ikubite Kiyovu ije kuri Peri tikure nishaka za buri gikombe ubwize ukuri murara nishaka ikibure ikubise Musanze ikagerekaho mukura igashyiraho Kiyovu igashyiraho Aperi n'agasogi cha Rayon nishaka za biyakane oya nishaka za biyakane ibyishimo we wabo bifite Abare yo ni bo baba bifite. Mazi minota nginga. Bita kicukiro no murebati kabisa la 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 la. Eh cyumva ko ndiriyo yatsinze barishimye ibyo. Ibyo nta n'ubukeneye kubyumva. Mustafa Kido nawe ndabona yishimiye atatu yabonye kabisa. Oya. Eh cyane. Fuga bati bla bla yagarutse. Ariko se wabonye Karekezi Olivie ko yari yambaye jezi ya Rayon. Oya. Yateretse muse ariko rero ibisa ubusibara ibara rihe iri ni ibara pe ibara rihe iri ni ibara nje mvugiraho mvugiraho nduwihuye umwana w'umwirango sinje imboga iri ni ibara ni ibara umurigendi wa peri kumubona yambaye jezi ya Rayon irisa ibisa mahano no murigendi wayo none arayifanase oya ara Oya wana kwijijisha ari ibintu bitabaho ari ibintu bitabaho mu mupira w'amaguru nago bishigikiye reka niyo yamuci niyo yamushimisha kwitabira match zawe nacho bitwaye kubera ko yarayito ariko kwambara jezi ni ari ku muri jendi wayo oya reka nabo muri EPR reka no kapere vita bafana binama biturije reka duvate nk'urugero Ubonye nka Masudi Juma ntiyanakine ya Peri. Nka Masudi Juma kamubona yambaye jezi ya Peri. Abari yabakira. Nago yabakira. Aba sondiri mbono noshyizemo neza yemwo kabyara. Aha. Kare. Tanya bice. Ko rero nakubwiraga nti kuri ako kantu ntabwo gye nabibonye neza rwose. Ntabwo Niba ari muri jende w'ikipe nibyo yarayitoje. Ariko se kwambara umwambaro wayo? Oya reka. Ntabwo byakumvikana umuntu nka Masudi Juma yambaye jezi ya Peri. Ntabwo yakira abareyo. Nubwo yayitoje nubwo yabaye muri ayo makipe yombi. Byaba bigoye. None we ntushyigikiye ko Karekezi yambarira ibyo ashaka. Oya reka. Twigendere rero. Twagende none.